you. Pastor P, respect man. Kutungana twese twateraniye hamwe twabukereye twarimbye ku munsi mukuru ibyishimo n'ibyinshi ku miryango n'inshuti mega biza wowe n'ishema ryinshi tugaragiye aba bombi bemeye guhuza imiryango ibiri kabombi bahuje byose rwose kandi banavanze byose mega biza wowe mana umugisha aba bombi Yemeje kubugeye Imana ngwino utahe Ibi birori nkuko watashe Itikana Manu zawai kurabana Ura uru kurutirwa Zawai uru taruru kuhaha Masubari ngubuchetne Batuza mnijuru ritwa Ningona nekuti serana kwa basa kanye ubibari temahana